Nanone ndabashuje cyane mu mwese mudahwema kubana natwe mu biganiro tubagezaho kuri channel ya YouTube. Ni iby'agaciro gakomeye cyane ikaze no kuri iki kiganiro ngiye kubagezaho binyuze muri Think Again. Niba utarakanda kuri subscribe wabikora aka kanya ukibyibuka. Ni kenshi tujya twumva abantu bavuga ngo sha runaka ahora yishimye abandi bati runaka ahora numunabi. Amagambo ye yose ni nk'ubumara bw'inshira mbese ntajya nezerwa byaratuyobeye. Aha rero niho nanjye nahereye nibaza ikibazo nti mbese ubwonko bwa muntu bugira uruhare rungana iki mu kumufasha kwishima cyangwa kutishima. Ese umuntu yakora iki kugira ngo ajye ahora yishimye akoresheje ubwonko bwe? Igisubizo cy'icyo kibazo nicyo gikubiye muri Think Again yo kuri uno munsi wa none muri kumwe n'Uwiringiyimana patience. Mu mubiri wacu harimo imisemburo y'ubwoko bune ikora mu buryo butandukanye kandi yose yoherezwa mu bwonko bwacu kugira ngo bujye nuko twitwara mu bihe bitandukanye by'ibyishimo. Iyo misemburo igeze mu bwonko bwa muntu nibwo umuntu abasha kwishima. Ariko nyine nkuko tubizi ntago ipfa kugeramo kuko twese turabizi neza yuko tudahora twishimye nubwo hari ubwo tuvuga yuko runaka ahora yishimye nyamara tuvuga dushingiye ku byo tubonesha amaso. Bivuze ko niba dukeneye kwishima kenshi gashoboka dufite gukora ibishoboka iyo misemburo ikajya mu bwonko bwacu kenshi gashoboka. Mbere yuko twinjira byimbitse ku cyo twakora reka tubanze dusobanukirwe icyo iyo misemburo ari yo. Umusemburo wa mbere bawita endorphins. Iyi misemburo ngo ishobora kuba igera kuri 20 ishobora gusohokera icyarimwe ikibuganiza mu bwonko bwawe. Iyi misemburo rero ngo ibasha kubaho mu gihe umuntu arimo gukora siporo zitandukanye. Uyu musemburo ubaho cya gihe uzumva umuntu avuga ati ndumva mfite umunabi reka byibuze mfe gukora ka siporo hari wenda karaza kumfasha. Burya nubwo atazi neza fenomene biri bunyuremo ariko abagiye gukora akazi kaza gufasha imvubura z'umusemburo wa endorphins. Wakwibaza uti rero uyu musemburo ukora ute? Niba urimo guterura icyuma, kwirukanka, gusimbuka umugozi mbese siporo yose waba urimo gukora byanze bikunze uzumva uburibwe. Niba wumva uburibwe rero ariko ukanga ugakomeza ugakora siporo burya izo mbaraga uziterwa n'umusemburo wa endorphins uba wamaze kwiruha mu bwonko bwawe cyagiye utangiye kumva uburibwe maze uyu musemburo rero ukagufasha gukomeza kwihangana. Mbese muri make uyu musemburo ubaho kugira ngo uze kugukomeza mu gihe utangiye kumva uburibwe. Uko wihanganira uburibwe rero ni kumara umwanya munini muri siporo. Ukumara umwanya munini muri siporo ni kumusaruro wazo ugaragara ari nako wumva unejejwe n'igikorwa wakoze ako kanya maze bikakongerera kumva koko ko wifite mu bubasha bwo kugera ku bikomeye. Undi musemburo tugira mu mubiri ni uwitwa oxytocine. Bamwe bawita umusemburo w'urukundo. Uyu musemburo wo rero ubasha kwirema igihe umuntu ahuye n'abandi. Hahandi uzumva umuntu bamubaza bati mbese ukunda iki ati ngiye nkunda kuba ndi kumwe n'abantu nkaba ndi kumwe n'inshuti zanjye. Ati mbese muri rusange nkunda abantu. Burya nta kindi kimutera kuvuga gutyo nta kindi kimutera gutuma bikunda ahubwo nuko yahuye n'abo bantu ako kanya umusemburo wa oxytocine uhita wiruha mu bwonko bwe maze bikamutera umunezero. Umusemburo wa gatatu ni uwitwa dopamine. Dopamine ni umusemburo wiroha mu bwonko bw'umuntu bitewe n'uko umuntu afite muri we icyo bita expectations. Expectations ni kwa kundi uba wumva hari icyo witeze ku muntu runaka cyangwa se ahantu runaka cyangwa ukumva hari icyo utegereje yuko kiza kukubaho. Dopamine kandi ishobora guterwa no kuba hari amasezerano umuntu runaka yaguhaye cyangwa se igihembo runaka wegukanye cyangwa se utegereje kuzegukana. Reka dufate urugero rutwumvisha ukuntu umusemburo wa dopamine ukora. Reka tuvuge yuko wenda ukunda kurya inyama cyane maze ukagira gutya ukabona umuntu aragutelefone ati mbese uri hengo nkugurire ka brusheti. Ukimara kumva iyo message uhita utangira kumva ibyumviro birimo kuzamuka ukumva utangiye gusa n'unezerewe hamwe utangira kumva muri wowe ko nuramo kutari iyo brusheti menya waza no gupfa kandi mbere yuko ubibwirwa wari witurije nta kibazo. Dopamine mu by'ukuri ntago itera ibyishimo ahubwo gukumbuza akanyamuneza ugira iyo umaze gukora cya kintu cyangwa se kubona cya kindi wari witeze kubona. Aha buri wese rero yabitekerezaho akibuka neza ukuntu yumva amerewe iyo hari ibigiye kumubaho ukuntu yumva nibitaza kuba aza kuba amerewe burya siwe ni dopamine bitera. Reka kandi nanone mvuge ku musemburo witwa serotonin.
uyu wo numusemburo utera ibyumviro by'umutuzo muri wowe ukumva wuzuye uyu musemburo rero no guha ibyishimo bituma muri wowe wumva ufite ukunyurwa ndetse no kwizuza bifatika uyu musemburo nta handi uva usibye mu bikorwa byiza mu biganiro byabanje nakunze kuvuga ku gaciro ko gufasha n'ukuntu bitera bikoze kunezerwa burya rero nta kindi kibitera nuko nyuma yo gufasha umusemburo wa serotonin uhita wirema maze ukagenda ukisukanura mu bwonko bwawe ako kanya ukumva ufite umunezero mu bikorwa by'ubugwaneza ibikorwa byo kwiyitaho ndetse no kwita ku bandi ndetse na kwakunda ubona unezerewe bitewe n'ukuri kubona abantu bari gukora ibikorwa byiza burya nta kindi kibitera nuko bizamura umusemburo wa serotonin niba ujya wibeshya yuko gufata abantu ukabahabura ngo kugira ngo bagutinye ukibwira yuko byaguha umunezero n'ukuri kose burya ntago ari byo niba umukunzi wawe ajya kubabaza ukumva kujya kumwihorera hari byo byakunezeza burya nawe uba wibeshya ibyo ntago ari ukuri kuko nta kindi bizamura mu mubiri usibye izindi mvubura zitera kugira umunabi gusa nyivuga kuri uyu musemburo wa serotonin reka mbabwire inkuru ishimangira ibyo twese dukwiye gukora kugira ngo tujye twibera mu byishimo nyabyo umunsi umwe umugabo w'umuhanga wari ufite abigishwa bakundaga kuza kumva inama ze yagize gutya arabatumira ati muzi wanjye mbabwire ibanga mugomba gukurikiza maze mukazajya muhora mwishimye byuzuye abigishwa be bakimara kumva iyo invitation bose nta n'umwe usigaye baraza mbese bumvaga icyo ari cyo kintu gikomeye agiye kubabwira kandi koko cyari gikomeye kuko umuntu wakumenyesha ibanga ryo guhora wishimye nta kabuza abagufashije bifatika bacyagira rero wa mugabo aha buri wese igipirizo maze asaba buri wese kugishyiramo umwuka akacyuzuza hanyuma buri wese kandi akandika izina rye kuri cya gipirizo cyuzuyemo umwuka hanyuma bamaze kubikora abasaba yuko ibyo bipirizo byose babyara mu cyumba cy'inyubako yari iri hafi aho ngaho bamaze kubishyira muri icyo cyumba yicarana nabo hanze baganira hakanya gato maze arongera arababwira ati ngaho nimusubire muri kiriya cyumba maze buri wese ashaka igipirizo cye cyanditseho izina rye ako kanya bose biroha mu cyumba batangira kugundagurana buri wese ashaka igipirizo cye uko bagundagurana uzamuye igipirizo yasoma izina agasanga sirye akagisubiza hasi bamwe mu kavuyo kenshi batangira no kubikandagira maze bimwe muri byo bitangira gushwanyuka maze wa mugabo aho yari ari mu muryango barebera arababwira ati nimurekeraho nimucyo mbafashe kugira ngo buri wese abashe kubona igipirizo cyanditseho izina rye bitamugoye ati buri wese nafata igipirizo kimuri iruhande nta kavuyo mwitonze uwa mbere asome aranguruye izina ryanditse kuri icyo gipirizo nyiracyo azagifate hanyuma nawe asoma izina ryanditse ku gipirizo afite nawe nyiracyo azagifate bigende bityo mpaka buri wese abonye igipirizo cyanditseho izina rye babikora batyo ndetse mu gihe gito buri wese yaramaze kubona igipirizo cyanditseho izina rye bitagoranye kwa mugabo ababwira ijambo rikomeye ati mwumvise mwese uburyo bitoroshye kubasha kubona igipirizo cyawe mbese mwumvise mwese uburyo nta byishimo bitera mu gushakisha igipirizo cyawe ubwawe nimumbwire mwabashe kumva uburyo mwari mumerewe ubwo buri wese yahamagaraga izina rya mugenzi we hanyuma akamuha igipirizo cye buriya rero kiriya gipirizo mwahanaga ntago ari igipirizo nyagipirizo ahubwo ni igipirizo cy'umunezero mwahanaga umunsi warajwe ushinga no gushaka igipirizo cy'umunezero wawe nta kabuza uzisanga urimo no guturitsa ibipirizo by'abandi ariko nufata umwanya ugafasha abandi kubona ibipirizo byabo imisemburo ya serotonin izakwirakwira mu bwonko bwawe maze umunezero ugukwira umubiri wose mu bikorwa byawe by'ubugwaneza nawe uzahabwa igipirizo cyuzuyemo umunezero wawe nk'uko nawe urimo kubikorera abandi akimara kuvuga atyo abo bantu bari aho baramubaza bati none se ko bishoboka yuko ari igihe igipirizo cyanjye cyamereka mbere yuko ngihabwa nk'uko byagenze ubwo twagundaguranaga umugabo ati ibyo nabyo ntibizabakome mu nkokora kuko igipirizo atari kimwe cyonyine mu nzu z'ubucuruzi niko n'umunezero utaboneka mu gikorwa kimwe mu buzima umwe mu bari aho ati none se ubwo nkomeje guhereza abandi ibipirizo byabo ariko njye ngategereza ko hagira umpereza icyanjye ariko ngaheba ubwo nakora iki umugabo ati ibyo nabyo ntibizaguhangayikishe kuko isanzura ubwaryo ritubikiye ibitangaza nta kabuza mwibuke rya hame rya karma iri rirasobanutse kandi rirakora ibyo ukora uyu munsi bizakugarukira vuba cyangwa kera mu ishusho isa n'uko nawe urimo kubigenza uyu munsi bivuze yuko uko wifuza yuko bakugirira nawe ujye ubari kubagirira
ishusho y'ibikorwa byawe niyo ikurura ibigukorerwa kandi bisa nibyo nawe ukora. Ikibazo kidukomereye nuko twamaze kwimika mu mitima yacu ya mvugo ngo njyewe, njyewe ubwanjye cyangwa se kuri njye. Nyamara mu nzira yo gushaka umunezero dukwiye gusimbuza njyewe igasimburwa na twebwe, tugasimbuza ubwanjye bigasimburwa n'ubwacu. Ibyo nitubibasha rero, ahari imiserero muri twe hazajya umunezero. Ngiryo ibanga ryo kwishima. Mugire ibihe byiza, mwari kumwe n'Uwiringiyimana patience.